le muri rayon ibyayo bikomeje kubera gatera nzamba iyi rayon sport rero nayo nubwo nyine bariyo bishimaga bavuga ati hapa ati pyramide ni bya bindi byo kwishimira ibyo abandi kandi wawe ruri gushya nyuma nyuma y'abandi tari nyuma y'iminota 90 bese bibuka ko bafite match na gasogi n'ibindi biri cyambere ari kugira iyo match na gasogi cyangwa se iyo champion iri gukomeza ariko aho ruzingiye nuko menya ngo ese Rayon Sport nyuma yigenda rya ya Wayezu Jean Fideli ritadi captain Wayezu Jean Fideli Rayon Sport isigaye mu biganza byandi iki ni kibazo gikomeye cyane Leonidas rero muri Rayon Sport arimo byinshi bigiye bitandukanye bibaye muri mera z'iki cyumweru nyuma aho Jean Fideli asezereye iyi kipe Leonidas abakozi nibo bameze nkaho bayifite mu ntoki n'urwego rwitwa ministeri na RGB kuva undi kubwira ngo arahari ni ukubeshya icyambere ariko babandi nanone bayihoranye reka duhere inyuma gakeye icyambere nihagira uwihandagaza avuge ngo icyete Uwayezu Jean Fideli yanditse asezera arayifite nambwire murayifite ibaruwa ibaruwa ihari ese ekipe yatangiza itangazo ri official ya ekipe irahari irahari ariko nta uyifite oya ngiye ari yavuga ko nta kugize soko uti impamvu rero itasohotse irahari byo nyine abantu batumva mvuze ko yagumyeho oya yareguye kandi n'ikete yararyanditse ariko amakuru hari nuko ikete yanditse byabaye ngombwa kudasohoka bivugwa ko ngo ibiyikubiyemo ngo birakakaye cyane ngo biramutse bisohotse ibintu byakomera ahubwo byabaye ngombwa ko bayikoreye ubugororangingo bayikoreye ubugororangingo ku bintu yandikiye yageze mu maboko yabayifashe ariko basabwa kuyikorera ubugororangingo oya numva ngo miroko isoka yohereje iyo icyete mu munyamabanga urumva Rayon Sport iyo cyete yohereje we yumvaga ko bahita bayitangaza twese tukayibona tukabona uko bwana perezida yabanza ntabwo wizanye barahamagara n'abaricarana bahamagara inzego zitandukanye minisitiri abanza ziranababuza ati ko banditse ibi ngibi urumva minisitiri irabwira ati mube muretse yarabyita isoma yose aricyo bita gusigaho reka visigaho bagira ubwo sinzi niba mwarabisesenguye ariko abahanga mu kwiga bisesenguye muri uwo mujyo ariko burya kuruhuka ni byiza ujye ufata umunsi umuruhuke kuruhuka ni byiza mwihore kuruhuka ni byiza uransekeje umunsi wawukoresheje neza nakubwiye ngo kuruhuka ni byiza nashaka kuzajya ari inshuti yawe nawe kuko ngo bagize ubwoba baravuga ati ariko se mwabantu ko mwanga ko tubisohora hakiri kare nabyibwirira abanyamakuru kayiba kuruhuka ni byiza mwuka byawe yari icyete yanditse neza na bike yari icyete ikomeye cyane yanditse neza n'umukono ukomeye cyane ntabwo itayipinze bitwinga bitwinga uruyuki ko rudwinga urarusi na duke turimo uradushaka ko runaravuze ati nanjye nimvuga nawe uradushaka wiki turekera abadufite turekera abadufite inzego ntabwo zigiye kudukandagira iyo kopi mwayikuye hanyuma rero minisiteri nizo nzego mutangaza agiye yahise vuga zitangiye guhamagara mureke ibi bintu tubikorere ubugororangingo ndetse igihe isaha yandikiwe cyangwa se ikete yasohokeye n'igihe yatangiwe cyangwa n'igihe byasohokeye birahabanye cyane ibintu byasohotse mu gitondo bitangazwa isaha saa kumi n'imwe byari byageze ahagaragara ariko wari wese ariko iyi nama ubwo rero nabo bahise bahamagara n'abakozi bahoze bayobora barahamagara ntabwo n'abari bari muri komite ahubwo ati turabigira dute turabigira dute kandi ubwo yamenyeshaga abo bakoranaga ubwo bakoranaga b'abayobozi urumva ni visi perezida yabaraga ko bagihari nabo kandi bamaze ntabwo twaranyanyagiye
ariko mbyutse numva ngo babyutse batayiba mu kipe ni yabo witwa Rayon ari koreje kugeza nigeza nandi oya nakayo kayisiri bari bari ya kayisiri hari yareguye nayo washango kuzibagiza bashobora gushaka kuzinyereza baronita mu ministeri kuko yabonye ko itegeko ministeri yo na RGB itegeko ritumira asambure generali abo bantu batarimo nta n'umwe watumira asambure generali ministeri yatumira asambure generali ya reyo ntabwo byakunda ni ukuvuga ngo abari basigaye abakabaye basigaye nk'uko nyine tuvuge reka dutange nk'urugero rwa Kiyovu Sport bamaze ku general amaze kugenda kuko Rayon Sport nigira n'umuyobozi w'inteko w'inteko Rayon Sport amaze kugenda ngo hasigaye Karim yego Karim yari vice president yatumiza inteko rusange kuko yabaye president w'agateganyo nyine hanyuma ubwo nabandi bakabaye bayitumiza iyi ya Rayon Sport naba vice president wenda wabaye umuntu yafata nk'aho yahise aba president w'agateganyo niba ari kumuntu yarumva ni witukaba nk'uko bavuga ni witukaba kwa ya mategeko ya statute arabati iyo president adahari hasigara inama zitumizwa na vice president urumva rero bombi bari baranyanyagiye urumva ariko ndetse banamubwira Kayisiri ambwira ati president yamenyeshe ko yeguye atinya karaka cyose nyiba muri Rayon Sport narigendeye ariko ngo byabaye ngombwa ko banabwirwa ariko ngo nawe yageze agira ubwoba karaba kampe kubaza ministri numva ko mpari amubwira ibyanjye uko byangendekeye amugisha inama ko numva bikomeye angira inama bakamubwira ati Kayisiri yerekane ko mpari nyamara Kayisiri iyi kipe izakubazwa kuko nawe uyu muntu ararwaye ari hanze ni wowe yamenyesheje ko yavuze ati ndamenyesha inzego twakoranaga sibyo inzego bakoranaga rero muri sitati urumva ni urwego rwitwa aba batoranye nabo batoranywe ni umukozi w'ubunyamabanga ariko buriya muri sitati buriya nondasi umunyamabanga yabakabaye muri komite yakabaye abaho watowe ubundi yakabaye ariho muri sitati yariho ariko barabwirengagije ubwo bunyamabanga nabwo bwakabaye buriho ntabwo nibuhari ubwo wenda wari uwo mukozi w'umunyamabanga nawe yarasezeye ninde watumiza iyo nama aho rero niho hari inama yakwitumiza kugeza ubu ngubu rero uretse kuba abo ba vice president bari kuvuga ko ngo bagarutse bashobora kuba bakoze inama kuko cyangwa bategetswe izo nzego zaricaye izo nzego zaricaye ngo zirimo ziriga urumva kuko ariyo ministeri yabanje n'ababaza ati ni ibihe bibazo mufite bigaragara bati ni mato ushaka utarajya kure ubu ngubu ikiyoboye Rayon Sport amabwiriza agomba kugenderwaho na Rayon Sport ari guturuka muri izo nzego muri ministeri hari ministeri naragiye ugushaka no guhita numvuga uti ubashaka kuba wasabye ubu Rayon Sport uyobowe na ministeri ya sport kuko niba yabazwa niyo yayizaniye ubwo buryo ushatse wabivuga gutyo ubu Rayon Sport uyobowe na ministeri ya sport ubuje ribi atonda ari ministeri ya sport yajyaga iyobora ubundi wenda nka federasiyo ukabyumva kwa muti ministeri ya sport iri kugenda ikurikirana ferwafu imikorere n'iki n'amafederasiyo ariko ubu muri aka kanya ministeri ya sport iyoboye Rayon Sport hakaza n'undi mugabo ari kumwe ngo babwiye nawe ngo nibakenera n'igiceri mujye mumuhamagara wo murewe wa kera ariko nawe wigiriye mu bindi urumva ariko Rayon Sport ubu aka kanya tuvugana icyitwa kuba ngo igiye guhemba umushahara kuko n'icyumweru barahembwa Rayon Sport ahava ni muri izo nzego sibyo kuko urabizi ko abakinnyi bari bafite ukwezi bamwe n'igice gutyo harimo bice n'ibice haba ari abagore bagomba gushakirwa amafaranga haba ari abagabo maci y'agasoge bagomba gukina bayafite na ba bagiye gukina super cup abagore bagomba kuba bayafite urabizi ko super cup rivuga ubu uruganda rurigaramiye uruganda rwo bakubisa zo muri 20 miliyoni bayagabanya abagore ni mujyanayo babagabanyije abagore urumva ubwo rero Rayon Sport iki cyumweru igiye gucacirana agasoge igomba kuba yahembwe iri muri mudu ya morale abakozi bameze neza urumva ariko nako bari mu gushaka icyerekezo cy'ikipe ariko rero ngiye ikibazo nyine ministeri ibingibi ubwo rero nonese ibyo bikarangira ibyo bya ministeri nibyo irimo kureba inareba ijonjora ninde muntu twaramutse ariyo sport ariko nabyo ni ukuyiramutsa bibabera isomo gusa nanone yarongera nidasi irabakomanga irabwira ati mwese ariko hatagize uva ngo runaka afite icyapfa n'undi mutwohereze n'abandi bantu bose babaye muri reyo ariko tuzashaka inama tuzakorana kera hari akaririmbo yari yanama rero ndasi bumva abantu ni ukutubaza ngo ese ngo ejo hari akaririmbo k'amatora kajyaga kabaho kaba ngo ubuyobozi bubereye abaturage nk'ubuyobozi umuturage yagize mu ijambo ariko se bamwe n'iyo ko baryirengagije ariko umugani we ntirusi ingenzi buriya
Iyi ministeri rero Ibi byose biraturuka muri RGB ejo rega niho urandiro ndasuzumva abantu uzumva abantu ejo bishingiye mujya gukigikira abantu bagiye guhindura ubuyobozi bw'amakipe bijyanye no kwenda mushaka ko bimera mukabakigikira bijyanye n'ubuzima icyo bibyare ejo bundi ro nidas nibikomeza gutya muzabona bakire ejo bariyo babafana bayo bakoze icyo bitari Rayon Sports United nabyo ntago babyemererwa nyine musange barafungwa cyangwa bakora iki ariko bwe tutoza ku burenganzira bwa ahubwo nimba byageze muri equipe irenze imwe nawe oya ni wowe ni butagura kubaha bagira byo ni batari abangira byo reka mu byo cyo mbona ahubwo mu minsi mike turabona za Rayon Sports nizi za Kivu na za Mukura zirunduka aha nini itarunduka zacikamo kamini n'umuntu igiye cyo za fundi reka nta wayifunde yatinyuka gute noneze we uribaza nkanuza nka daxe nuko nyirayo yagiye wenda n'amafaranga ari yakenye yashiriwe yagenda agashyira mu bushobozi abafana bacyo muri bari kumuyoboka bavuga ati kipe yacu iri yapfuye oya nibuze ni yakora ibyo ahubwo nibuze bagasana niyo yarashenye niyo yarashenye kuko yari yabaturage urumva nyine ikibazo nanjye mubwira yaba abantu bazaga basana ibintu nibuze bikajya ku kigero cy'uko babisanze banagenda ntibasiga niba hari yo Rayon Sports hari ukuntu yasanzwe urumva ariko ubu ndavuga mbere yari Rayon Sports yaba abandi bakayisana ku kigero cyo kuyisubiza kuri cya kigero yasanzweho nibuze bagatangira kuremekanya bahereye kuko basanzwe niba ariko nabyita hari iyo Kiyovu Sport uko yasanzwe mbere yuko izamo izo za RGB nyine bazana bo bayu Venari nibuze bakayisana bakayisubiza uko bayisanze itagira amadeni none yisize mu bibazo nibuze kiyubaka bundi buke ariko birerekeza hehe birerekeza ko yamakipe nita ya rubanda nubwo wenda tubifuriza Jean Fidèle gukira akagangira akagabagaruka mu kazi urumva akongera kwibera mu buzima bwe n'ubundi yavugamo urumva ariko birababaje kumva ngo icyetero Jean Fidèle yanditse urumva nabo bayibona bakanagira n'ubwoba urumva bakabanza bakayigaho nicyo kwereka
uwo muntu mwana muzanye wowe ndamurana muterana ijete ni nziza ijete za kujya haga iza kujya hagaragara iyaba yashoboraga kuba ariyo yahanduraga ivunjika rimaramo cyangwa arifite ibimenyetso bya handura ivunja neza nyine nibyo mu kavuga ati ibintu by'abandi mwanzanye mu mutangiye kwinjira yashoboraga kuba ariyo yari guhandura ivunja ikarimaramo abakoze cyase bakemera no ndasi ko bakomeza guhagara amavuti yabo ariko kuba bayitwikiriye bagashaka kuyipfurika hiryo ngiyo bakatubwira ngo doritangazo ryasohotse ministeri gatanga amabwiriza yuko iyo keti tagomba kujya hagaragara biratwereka ko hari ikintu kiri muri iyo keti gishobora kuba kigaragaza ukuri kwa nyako patumi bataza kubana nimo bataza ikirundi nibaruwa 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 president urwandiko urwandiko urumva yandikiye abari nye Roma ba Rayon ngaza nza poro namatayo yandikiraga aba abaturwandiko ko jaje agaragara ya Rayon urwandiko poro senze urwandiko niba Yohana atari ko se ati niko basha ati ko mudakonje nimunabire ati muhitamo kimwe pura akazu yaze ati muhitamo kimwe ati nimuhitemo kimwe mukonje cyangwa mubiri ubwo rero tubitwarane na champion wa minota isigaye ubwo rero ibya Rayon Sports tukomeza kugaruka iki cyumwe nawe nuko hari igice kizaba kirebe ariko rero ndase rero n'abandi bigeze kuba bayibamo babaga mu buyobozi bw'uruhembe nabo bakomeza kugenda bakora utunama tw'ubucura bwenge bwo kuvuga ati ni crise twayivamo dute turamutse bayitubwiye ati mutsubira ni kipe yanyu wasanga ari utunama twa nyine ni utunama twabo two kwinywera oya naga ari twagumwa rero nzasa nabo ngo bamaze iminsi bicara twabwira ngo ubu ministeri cyangwa RGB ibyo bagaza ati ngire yo sport yanyu muyitware twayikorera iki bose batangiye kugenda bakora mufuka ese kugira ese urumva bose bavuga ati ibibazo bya mbere by'ingutu bahamagara bwa telefone bahamagara abakozi bari ari urumva rero nita bahamagara abakozi ibibazo by'ingutu mufite ni ibihe kugira ngo tube tubyitegura hakiri kare urumva si iby'amafaranga ni iby'amafaranga ubwo rero ngo nabo barimo barakoze bavuga ati agashara kahita kava he k'abakinnyi aya mafaranga y'amaro kwituma akomeye y'abakinnyi bakizigenza byahita ava he urumva Rayon Sports rero